ubuntu rero buzana agakiza ntago ari ubwo abakristo gusa ubuntu n'ubw'isi yose buriya habe n'umusirama ashatse yafunga amaso akabwira imana ngo ndagushimiye kubwo ubuntu bwawe n'umuntu usenga buriya abwira imana ngo ndagushimiye kubwo ubuntu bwawe n'ubw'abantu bose iri jambo abantu bajya barireba barimenye ntabwo ari ijambo ry'abakristo iyo babivuga ngo kubera ko ubuntu bw'imana buzanira abakristo agakiza bwabonetse ariko bivuga ngo kubera ko buzanira abantu bose agakiza bwabonetse ubuntu n'ubw'abantu bose Okay, urakoze cyane muri kumwe na Eric Rugazura nkuko bisanzwe mu biganiro bya hano kuri Shine TV. Amategeko uko twishakiye. Sibyo. Bura twemera guta twica amategeko uko twishakiye. Ibi ni ibintu tuzongera turiya bitandukanye by'ubuntu hamwe n'amategeko. Ya, ndumva yaba parti ya mbere kubirebana n'ubuntu n'amategeko. None se yani ntabwo twemerewe gukora ibyo dushaka mu rukundo Yesu atubwiye. Ya, urakoze cyane. Haraho Pawulo yabwiye abaroma arababaza ngo ese dukomeze dukore ibyaha kugira ngo ubuntu busage, sibyo? Ni ukuvuga iyo ushaka gutekinga advantage y'ubuntu ngo ukore ibyaha uko wishakiye, kankwereka scripture ubusome, soma Yuda, sibyo? Rimwe no kuri kane. Yuda rimwe no kuri kane. Yuda yegerewe ibyahishuwe, uyu ni bro wa Yesu. Wanditse kino gitabo sibyo Yuda rimwe no kuri kane Yuda rimwe no kuri kane wahageze singa dusomere Yuda rimwe no kuri kane avuga ngo kuko ariho bamwe basize muri mwe bihishwa bagenewe kera ucirwaho iteka ni abantu batubaha Imana bahindura ubuntu bw'Imana yacu isoni ye bakihakana Yesu Kristo ari we wenyine Data buja umwami wacu urakoze cyane kambisubiremo kuko hariho bamwe baseseye muri mwe rwihishwa bagenewe kera gucirwaho iteka ni abantu batubaha Imana bahindura ubuntu bw'Imana yacu isoni nke ni ukuvuga ngo iyo ushatse gufata ubuntu bwa Yesu Kristo ngo ubujyane mu by'isoni nkeya uba umaze guhakana Imana iyo hari abantu bagaragaye ko bigisha ku buntu dukwiriye kubyifashisha twica amategeko bayibivuga ko abantu baba bamaze kwihakana Imana umutwe w'icyanditse uravuga ngo imbuzi n'impuguro zo kwirinda abatubaha Imana n'abigisha ibinyoma iyo twigishije ko ubuntu bwa Yesu Kristo budufasha kwica amategeko y'Imana tuba turimo turigisha ibinyoma ubuntu bw'Imana ntabwo bushobora kuza ngo butujyane mu by'isoni nkeya kugira ngo ubyumve neza nanone soma Tito 2:11 Tito 2:11 wahageze ngasoma haravuga ngo kuko ubuntu bw'Imana buzanira abantu bose agakiza bwabonetse noneze eha utwigisha kureka kutubaha Imana n'ibindi by'isi ukatwigisha kutwirinda bikiranuka tubaha Imana cyane urakoze cyane Bayibuli yavuze ngo kubera ko ubuntu bw'Imana buzanira abantu bose agakiza bwabonetse butwigisha kureka kutubaha Imana ubuntu nabwo ubwabwo n'umwarimu butwigisha kureka kutubaha Imana no kugira irari ry'ibyisi uzi kugira ngo wemere ko uri umunyabuntu koko nje y'umuntu ambaje ko ndi umunyabuntu ndabyemera kubera ko ndi mu gihe cy'ubuntu sibyo ariko kugira ngo wemere ko uri mu buntu uri anda y'ubuntu utari anda y'amategeko kugira ngo wemere ko usigaye utegekwa n'ubuntu bwa Yesu Kristo utegekwa n'amategeko ni igihe ubuntu bukubuza kutubaha Imana no kugira irari ry'ibyisi ukabikora gusubigushijwe n'ubuntu bwa Yesu Kristo nubwo nta muntu waba ugufatiyeho imbunda ngo utica amategeko ya wowe ukamenya gusa ngo kubera ko Yesu yangiriye ubuntu akamfira sibyo ubu buntu bwiwe bukwiriye kumbuza kureka kutubaha Imana
no kugendera mu irari ry'ibyisi. Iyo umeze gutyo, uburi umunyabuntu ijana ku ijana. Ntunabikore kubera ko hari itegeko rivuga ngo ntukagire gutya, ntukagire gutya. Ukabikora gusa kubera ko wasobanukiwe ubuntu bwa Yesu Kristo. Umuntu wese wigisha ko ubuntu bw'Imana twabyifashisha twica amategeko, Bible yavuze ko ari ukwirinda inyigisho z'ubuyobe. Aba ari ukuyoba cyane. Ya. Ariko bakumva yuko ibyo bakora ikintu cyose bashatse gukora kubera ngo barababariwe already kubera ko Yesu yabambuye umusaraba ibyaha byarababariwe n'icyo akoze cyose kibabariwe none se n'icyo wambwira nk'abantu babyumva gutyo. Sawa, urakoze cyane, tuzabigarukaho ikindi gihe mu kiganiro cyacu gitaha. Ariko dusomye ko ubuntu nyabwo ari ubwigisha umuntu kureka irari ry'ibyisi no kureka kutubaha Imana. Iyo ufite mentalite igaragaza ko ukwiriye guteka advantage y'ubuntu bwa Yesu Kristo, ukitwara uko ushaka, uri mu makosa menshi cyane. Hari scripture iba mu Baheburayo ivuga ngo iyo wasobanukiwe ubuntu bwa Yesu Kristo, ukongera gukora ibyaha nkana. Gukora ibyaha nkana no kuvuga ngo okay, Yesu yarampfiriye noneho nakwitwara gutya, sibyo? Bible ivuga ko nta kindi gitambo kiba gihari cyakuraho ibyo byaha byawe. Already wabaye disgraced, no kuvuga ngo ubuntu bwa Yesu Kristo wamaze kubuvamo. Ni gutya bimeze. No kuvuga ngo iyo twasobanukiwe ubuntu bwa Yesu Kristo, tukongera gukora ibyaha nkana, tuba twasohotse mu buntu already. Ya, kuko ubuntu ntabwo butwemerera kongera kwitwara uko dushatse. Ya. Asante cyane. Kuko atubwiye ko ubuntu atari ugukora ibyo ushaka.